uyu ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda, akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Nyagatare, bamwe mu baturage bo mu murenge wa Karangazi baratunga agatoki rwiyemezamirimo kudaha agaciro imitungo yabo, ibintu bo bagaragaza nk'akarengane gakomeye. Naho mu karere ka Rubavu, umubiri w'umugore witwa Uwizeye Imana Grace uri mu kigero cy'imyaka 40 wabonetse wahiye wakongotse. Hanze y'u Rwanda, uyu munsi mu mateka, tariki ya 29 Mutarama 1986, Perezida Yoweri Kaguta Museveni yarahiriye bwa mbere kuyobora Uganda, kuri ubu akaba amaze imyaka 35. Naho igihugu cy'Ubushinwa cyavuze amagambo akomeye kiburira ko Taiwan nigerageza kuvana ubwigenge kuri Beijing, ngo ibi bisobanuye intambara. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola, ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma, tubahaye ikaze. Mu karere ka Nyagatare, bamwe mu baturage bo mu murenge wa Karangazi baratunga agatoki rwiyemezamirimo witwa Kamarage John, aho bavuga ko adaha agaciro imitungo yabo, ibintu bo bagaragaza nk'akarengane gakomeye, ndetse bakavuga ko ngo bagiye babatera ubwoba ko nibadasinyira imitungo yabo ngo bizarangira yose bayibuze. Reka Imana irankunda Jean Paul atubwire ibyo yavuganye n'aba baturage. Ngo aracyabikurikirana, hashira icyumweru nsubirayo ndacyabikurikirana. Ni hehe? Hariya ku kagari ka Rubagabagaho badukoreraga niho twajyaga kusinyira. Noneho mbonye ko ibyo bintu ari ukunderega, ndambwira ngo noneho wowe nimba utabishoboye nyereka umukuru bahagarariye, ngiye mwibarize. Anyereka undi mukobwa wabagamo, ndamuvugisha arambwira ati ntukatubekere, nta muntu ushobora gufata insina ngazi y'amafaranga 500. Inti noneho ureba muri mashine yawe urebe ko atari ko bimeze. Arebamo asanga niko bimeze. Yarambwiye ati nasta urambabaje, ikibabaje nuko antu fishi yawe igeze idashobora kugaruka. Barambarira, bamara kumbarira nkuko batubarira guhusohotsa akakubwira yo ahawe. Njye nkubwije ukuri, kugeza izi saha numva ntazongera kubaka agacuramo, kuko niba ari ikintu cyitwa inzu y'agacuramo bagihaye amafaranga makeya ashoboka. Nkahangaha biragaragara ko naguza 3,000,000 nkajya mu buyobozi, noteri w'umurenge akabibona akatwandikira, ariko banze kuma agaciro k'ikibanza, baravuga ngo bagomba kugena agaciro k'amafaranga 700. Nimba yaremeye kwakira ikibazo cyanjye akanemera koko ko ibintu byanjye byapfuye bigomba gusubirwamo, kandi n'ifishi yanjye yari yayigaruye, nanyemerere aze njye duhure muri biro twemeranye ngo insina nkuru umubare wazo n'uyu n'uyu, izikurikiraho n'uyu n'uyu, izanyuma n'izi n'izi. Nimba se yumva wenda gufata muri izo nsina uwo yohereje yabaze bimugoye, naze tuze kuri tere hano tunyuze n'ijisho turebe ngo ese inkuru nizo nyinshi izikurikiyeho bimeze gute. Ibyo nirabikora azabagize neza, nicyo cyifuzo cyanjye. Ahubwo mwakoze kuza hano. Inkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha. Naho mu murenge wa Gitegaho mu karere ka Nyarugenge aho ni mu mujyi wa Kigali, aravugwa bamwe mu baturage bari kwibwa ibyo kurya birimo umuceri n'ibindi, aho bavuga ko bari barabiteganyirije kuzabikoresha muri iki gihe umujyi wa Kigali uri muri gahunda ya guma mu rugo. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Janvier Kabanzi Semigabo. Ageze mu rugo ntafate radio, ntafate televiziyo, wewe yemwe ntaje n'ikindi ahutaza, akaza arombereye ibyo kurya, ubwo urumva ko nta kindi cyaba kimugenzwa yabari inzara. Ni mu gihe hariho gahunda ya guma mu rugo nk'umwe mu mwanzuro wo kwirinda no gukumira icyorezo cya coronavirus, aho bamwe mu baturage bo mu murenge wa Gitega ho mu karere ka Nyarugenge bavuga ko hari bamwe mu baturage bari guca ruhinga nyuma bakinjira mu nzu z'abandi baturanyi babo bakiba ibyo kurya birimo imifuka y'umuceri bari barizigamiye ngo bizabagoboke muri iki gihe cya gahunda ya guma mu rugo. Barimo kubagaragara mu kwiba ibyo kurya kuko nta kindi kintu bakwiba. Ikigaragaza ko ari inzara yaje ntagajyana umwenda cyangwa ajyana inkweto, areba agafuka k'umuceri, amavuta, akaba ari byo yijyanira. Ibyo asanze mu nzu nibyo yijyanira. Wa mukene n'ubundi ajya kwiba bitewe n'inzara aba afite, abariya bariyo mpamvu bibitera. Kuba uri mu rugo ntabwo ari ukugira ngo ujye kwiba iby'abandi, ugomba kuba mugenzi wawe kuko n'ubundi umuntu ntabwo yibana wenyine, abana n'abandi. Ugomba kuba mugenzi wawe ukamutakira
iyo afite nicyo gyumba akakiguha ariko ibintu byo kwiba bakabifasha hasi bariho beshi cyane rwose bagenzwa no gutungwa n'iby'abandi iyo ngiyo ninza ariko nawe ntabwo akagombye guca muri izo nzira yakagombye kwitabaza abatoje kuko bahari imba umuturage umwe amurebye n'undi akamubona n'undi akamureba babona ko ababaye we nagiye ashobora no kwigomwe n'ibyo naryaga bikenya nkamuha niyo y'igikoma ageze mu rugo ntafata iradiyo ntafate televiziyo we yemwe ntaje n'ikindi ahutaza akaza arombereye ibyo kurya ubwo urumva ko nta kindi cyaba kimugenzwa yabari inzara ariko mwene nk'abo ngabo nibo bakagombye no guheraho bafasha kuko akwiye gufashwa nyine muri urwo rwego nyine gye nakubwiye hari ukwibira inzara no kubira n'ingeso aho ngabo ni ingeso rero nanone burya abantu ntago twihangana kimwe ariko nanone mu rundi ruhande uretse ko ikosa cyangwa se icyaha kitakosozwa ikindi ariko ntago nabyo bikwiye kuko yakwihangana kuko siwe waba uri gupfa wenyine cyangwa babaye wenyine agategereza nk'uko n'abandi bategereje uvuga ko uwo muntu utera nko mu rugo rw'abandi akajya gusahura akagira gute nawe yakwihangana kandi kimwe nuko nawe hari abashobora kumurusha imbaraga bimwe yakuye ahandi nawe bakabimwambura cyiza rero twakwihangana nk'uko mu muco nyarwanda tubisanganywe tugategereza bakomeza bavuga ko ngo kuba bikora ngo ari uburyo bwo kwirwanaho muri iki gihe ngo batari gukora ngo ariko nanone ntibyari bikwiye kubaho nk'uko kizira mu muco nyarwanda ni ukuvuga ngo umuco ntabwo wacika nyirizina hakiriho ibi bibazo niba umuntu yakora yabyuka akajya gukora akaba afungiranye mu nzu ntabwo umuntu azagwa mu nzu nawe urabyumva rwose mujye mushyira mu gaciro umuntu arasohoka aho kugira ngo agwe mu nzu yagwa agenda no kwiba n'igihe umuntu yaba adafite n'umuco wo kwiba ko kubera inzara uburibwe bw'inzara namwe murabizi ukuntu iryana akajya kwiba ati nibamfate nta kundi burya iyo ushonje ntabwo waba ni nko kwitabara umuntu niba afite imbaraga aragenda nyine arebe icyo aho kugira ngo yicwe n'inzara avuga ngo afite imbaraga aragenda yibe nyine nta kundi nta kundi wabigenza rwose abo bantu batera ingo z'abandi ubutumwa twabagenera gusa bakiyumvisha ko ibyo bintu bakwiye kubireka kuko burya ikintu kitari icyawe ntabwo kiba ari icyawe washobora kuvuga ngo akemuye ikibazo ngo agiye gushaka ibyo kurya ku babifite cyangwa se ku bifite ariko agashiduka inzego z'umutekano zamufunze na bya bindi yasahuye ntabirye bikamugeza ahandi hantu hatari heza ni ukwiba kuko ntabwo bikwiye gisaba ubuyobozi kumenya buri bantu bose bareba batishoboye bakagerageza kubafasha kugira ngo ubwo bujura bugabanyuke kuko niyo mpamvu niyo ntandaro ya byose ibi abaturage babigarukaho ni ukubera ko ngo bamwe imirimo yabo yahagaze nyuma y'uko ubwo ku wa 18 mutarama umwaka 2022 mu itangazo ry'ibyemezo by'inama minisitiri yemezaga ko umujyi wa Kigali ujya muri gahunda guma mu rugo izamara iminsi 15 ikaba izongera guterana hafata imyanzuro hashingiye ku cyorezo cya coronavirus kizaba cyifashe mu gihugu Janvier Kamanzi Semigabo PTN TV mu mujyi wa Kigali tukiri mu makuru avugwa hano mu mujyi wa Kigali abakorera ubucuruzi bwawo mu gasantere ka Kinyinya aho ni mu murenge wa Kinyinya baravuga ko bahangayikishijwe no kuba bishyuzwa amafaranga y'umutekano nabi ngo uyiyabuze bakamufungira ndetse bakanavuga ko yarenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ibyo bafata nk'akarengane ku ruhande rw'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Kinyinya bwo buvuga ko iki kibazo bakimenye ngo kandi bagiye no kugikurikirana inkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha naho abana bo mu muhanda ababazwi nk'abamarine bo mu gishanga cya Nyabugogo barasaba leta n'inzego z'umutekano ko zitakagombye kubabona mu ishusho y'ubusambo ngo ahubwo bagomba kubegera bakabaganiriza ngo dore ko niyo boherejwe mu kigo kiwawa ngo bavayo bagasubira muri bwa buzima bari basanzwe babamo Ndahiro Valence Papi yavuganye n'aba bana navuye iwacu mfite imyaka icumi ubu mfite imyaka cumi n'irindwi maze gufungwa inshuro zirenga eshanu nta kintu nkora ndakorakora ariko utagira icyo akora arakorakora kandi tubonye icyo dukora ntitwakorakora ariko icyiza nasabira bagenzi banjye njye ntabwo ndara aha ngaha ariko nanjye ubuzima mbamo ni nk'ubwabo
kuko nanjye ndara mu kirozo ariko muri byo ikintu mwadufasha nk'abana bavuye wawa tubavuga ko twagiye ku ishuri ariko ishuri tuvaye twemerera ibikoresho ntabyo baduka turasaba leta yanadushingira cooperative tugahinduka hari n'abandi bahindutse twagiye tuvana wawa benshi cyane barahinduka ariko twebwe byanze kuvamo kuko nta bikoresho baduhaye tujya muri cooperative bakavuga ati n'umuho muzigara ujyana ariko ibintu tujya tubonera hanze yadufasha cyane kuko ari bibi badukuye muri ubu buzima ndashima Imana kuba ngihumuye ku mwuka w'ubuzima ndi mpfubyi nta data ngira nta na mama ngira nakuze nisanga mu muhanda nuko ndaza hano I Kigali hanjye nsanga abantu bavanye turateka tukajya ajyama buri wese akajya kujyana kwe icyo nabasaba rero ni ukudukorera ubuvugizi ubwo urwaye yivuza ate urwaye arakira cyangwa agapfa mu gashyingura se aya leta iza kumukura aha ngaha nimba yapfuye ni ukuvuga leta ibibuka ari uko mupfuye urasaba iki kugira ngo leta azajya ibibuka ari uko mwapfuye ndasaba iki ndasaba yuko bamvana muri ubu buzima bakaduha akazi bakadushingira nka koperative urakoze cyane nonese ko hano tubona hahe inzi indabyo ni indabo ubyo nizanye izi ndabo ntabwo ari izacu izi ndabo ushobora no kuzisarura ukabigenderamo ariko ku bintu by'ahangaha bitari ibyacu tubisanga ahangaha tukabyihorera umuntu n'umushinga n'umukire wakoze umushinga araza agasarura indabo ze nta kibazo zigira kuki atabuhaye akazi se byibura ko kuzirinda akazi ntabwo izi ndabo ntabwo bajya baziba hano barahatinga bazi ko haba ibirara ibivume ariko ntabwo turi ibivume bwabuzima bwaducanze abantu benshi bumva ko ngo umuntu uje hano kuri za marine ashobora no kuhakubitirwa cyangwa bakanamwica benshi cyane barahakubitirwa kuko baba bashonje ntabwo wakwereka imbwa inyama ihaze ntabwo imbwa yayihereza ahangaha urahaza ni uko waje wiyubashe ariko ushobora kuhaza ufite bitanu uje gushaka icyo ushaka bakagukubita akagukomeretsa ubu mfite inkovu nagiye nkomekera ahangaha abatanzi nazifite nyinshi cyane bagiye bakira n'inzembe bande bagushyiramo inzembe ahangaha hari benshi bagiye batakiba ahangaha ubu natwe turebye nabi twakubitirwa dukomeje n'amakuru twabateguriye reka tuve hano mu mujyi wa Kigali twerekeze mu karere ka Rubavu aho umubiri w'umugore witwa Uwizeye Imana Grace uri mu kigero cy'imyaka 40 wabonetse wahiye wakongotse naho ubuyobozi buvuga ko urupfu rwe rushobora kuba rwatewe n'imbabura mu gihe abaturanyi bo bavuga ko ashobora kuba yishwe cyane ko inzu yari arimo ngo yo itigeze ishya umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugerero Nkuru Nziza Foste yatangaje ko bishoboka kunyakwigendera yabahiriye mu nzu bitewe n'imbabura ngo kuko yari iri mu cyumba cye yagize ati uyu mugore akomoka muri Ngororero yibanaga wenyine mu nzu ati muri iki gitondo nibwo byamenyekanye ko yahiye arakongoka ariko inzu ntiwamenya ko yahiye atuko twe twabibonye twasanze mu cyumba cye hari imbabura hamwe n'uburiri ati birakekwa ko ashobora kuba yaryamye iyo mbabura akaba ari yitwika uburiri ati kuko nibwo bwahiye n'ibiri mu cyumba cye kuko inzu yo nta n'amashanyarazi arimo ngo kandi ntiyanahiye hahiye mu cyumba cye gusa kugeza ubu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangiye iperereza ryimbitse kugira ngo hamenyekane mu by'ukuri icyahitanye uyu mugore naho Minisiteri y'ubuzima yarayitangaje ko abantu 363 abanduye coronavirus mu Rwanda 192 barayikira ni mu gihe batatu bishwe n'iki cyorezo mu masaha 28 yashize abantu batatu bishwe na coronavirus ni abagore babiri barimo w'imyaka 78 n'uw'imyaka 30 abo bose akaba ari abo mu mujyi wa Kigali ndetse n'umugabo ufite imyaka 62 uwo mu karere ka Rusizi abitabye Imana ejo kuwa kane batumye umubare wamaze guhitanwa n'iki cyorezo mu Rwanda ugera ku 186 itangazo rya Minisante kandi ryerekana ko haba barwayi bashya 363 bagaragaye mu bipimo bigera ku 524 bakaba bakuwe mu mujyi wa Kigali ndetse no mu tundi turere 24 dutandukanye mu gihugu itangazo rikomeza rigira riti abarwayi 98 bakuwe I Kigali Gicumbi 21 Kirehe 17 Gatsibo 52 Rulindo 11 Gisagara 6 Nyanza 3 Kamonyi 8 Ngoma 15 Rwamagana abarwayi 8 Nyagatare 5 Rubavu 15
Karongi babiri, Huye batatu, Gakenye cumi na babiri, Nyamagabe abarwayi umunani, Musanze bane, Nyamasheke bane, Rusizi bane, Burera bane, Ngororero umurwayi umwe, Nyaruguru abarwayi babiri, Ruhango abarwayi batanu, ndetse no mu karere ka Muhanga hakuwe abarwayi bane. Kuva umurwayi wa mbere wa COVID-19 agaragaye mu Rwanda, abantu 14,529 bamaze kwandura, abayikize ni 9,234, mu gihe abakirwaye ari 5,509. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyatangaje ko abantu bangana na 4% by'abapimwe mu buryo bwa rusange, aho ni hirya no hino mu tugari tugize umujyi wa Kigali, abo bose basanzwe baranduye COVID-19. Dukomeze twirinde. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze uyihahire muri Iturize Ubeho Shop. Iryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB, kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gito umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga y3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 40 92 64. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Une rencontre qui entre dans la légende du championnat d'Afrique des Nations. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Urubanza rwagutsinda si we watekesheje iki kirungo cya sante. Ni ukuri rwose, mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni
Ikoranabuhanga ryoroheje ubuzima. Urugero rwiza ni Ogenius Priority Limited. Yadushyiriyeho Ogenius Panda, urubuga twihuguriraho mu masomo nka chemistry, biology, physics, mathematics ndetse n'andi masomo atandukanye. Icyiza cy'uru rubuga usangaho note, imyitozo myinshi yibanda ku byo wiga, laboratoire zifashisha ikoranabuhanga, kandi ugahuriraho n'abarimu b'abahanga baguha umwanya n'ibisobanuro by'inyongera ku masomo yawe. Umwarimu nawe bikamworohereza mu kwigisha no gutanga imyitozo. Banyeshuri rero bari mu ibigo by'amashuri, nimuyeba ku rubuga Ogenius Panda mwiyungura ubumenyi bitabagoye. Wifashishije mudasobwa cyangwa smartphone, jya ku rubuga y3@opanda.xyz dutanga umwirondoro n'amakuru ajyanye n'ibyo wiga ukoresha urubuga nta nkomyi. Ubu butumwa mubugejejweho na Ogenius Priority Limited ku bufatanye na Mastercard Foundation. Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Uganda. Uyu munsi mu mateka tariki ya 29 Mutarama 1986, Perezida Yoweri Kaguta Museveni yarahiriye bwa mbere kuyobora Uganda kuri ubu imyaka 35 irashize. Yoweri Kaguta Museveni yavutse ku ya 15 Nzeri 1944. Numunyapolitike wo muri Uganda, uyu wabaye perezida wa Uganda kuva 1986 kugeza n'uyu munsi muri 2021. Museveni yagize uruhare mu myigaragambyo yahiritse abayobozi ba Uganda harimo Idi Amin ndetse na Milton Obote, abo bayoboye mbere ye. Mu myaka ya za 90 Museveni yizihiwe n'uburengerazuba mu rwego rwo hejuru rw'abayobozi bashya ba Afrika. Ndetse ku butegetsi bwa Museveni, Uganda yagize amahoro ugereranyije na mbere. Presidensi ya Museveni yaranzwe no kugira uruhare mu ntambara y'abenegihugu muri Repubulika ya na Demokarasi ya Kongo no mu yandi makimbirane yo mu karere k'ibiyaga bigari. Kwigomeka mu majyaruguru ya Uganda n'ingabo za Road Resistance Army zateje ubutabazi bwihutirwa no guhashya abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa politike n'ivugururwa ry'itegeko nshinga. Ibi bivanaho manda ya perezida ry'2005 n'imyaka ntarengwa ya perezida ry'2017. Ku ya 29 Mutarama 1986, Museveni yarahiriye kuba perezida aho yari umuyobozi w'ingabo zitwa NRA nyuma y'imihango yakozwe n'umucamanza mukuru wavukiye mu Bwongereza Peter Aaron, aho yagize ati ntabwo ari uguhindura izamu gusa ahubwo ni impinduka zifatika. Izitariki Museveni yaganira n'imbaga y'abantu ibihumbi n'ibihumbi hanze y'inteko ishinga amategeko ya Uganda, yasezeranyije ko hazagaruka muri demokarasi. Aho yagize ati abaturage ba Afrika, abaturage ba Uganda bafite uburenganzira kuri guverinoma ishingiye kuri demokarasi. Ati ntabwo hari ubutoni bw'ubutegetsi ubwo ari bwo bwose, abigenga bagomba kuba rubanda. Ishyaka rye NRM yaje ku butegetsi isezeranya kugarura umutekano no kubahiriza uburenganzira bwa muntu. Ibi byari bimwe muri gahunda ya NRM ifite ingingo 10, nk'uko Museveni yabivuze mu kurahira kwe mu ijambo yagejeje ku baturage agira ati ingingo ya kabiri kuri gahunda yacu ni umutekano w'umuntu ndetse n'umutungo. Naho guverinoma y'Ubwongereza yatangaje ko kuva kuri uyu wa gatanu tariki ya 29 Mutarama 2021, abaturage bo mu bihugu birimo igihugu cy'u Rwanda, u Burundi na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu batemerewe kwinjira muri iki gihugu ngo ni mu rwego rwo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Ubwongereza bwafashe izi ngamba mu gihe kwa 26 Mutarama umwaka turimo 2021 bwabaye igihugu cya mbere ku mugabane w'Uburayi aho habishwe n'icyorezo cya COVID-19 barenze 100,000. Naho igihugu cy'Ubushinwa cyavuze amagambo akomeye kiburira ko Taiwan nigerageza kuvana ubwigenge kuri Beijing ngo ibi bizaba bisobanuye intambara. Uku kuburira kubaye nyuma y'uko Beijing ihagurukije ibikorwa bya gisirikare ndetse ikanagurutsa indege z'intambara hafi y'ikirwa cya Taiwan.
Ibibaye kandi mu gihe cy'imibanire myiza hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Taiwan, aho ubutegetsi bw'iki kirwa bwashimiye ubutegetsi bushya muri Amerika mu cyumweru gishize. Itangazo ryasohotse ejo kuwa kane, Leta ya Washington yemeje ubushake bwayo mu gufasha Taiwan kongera ubushobozi bwayo bwa gisirikare. Ubushinwa bubona Taiwan nk'intara yabwo yagumutse, ariko Taiwan yo ngo yibona nk'igihugu gifite ubusugire bwacyo. Ejo kuwa kane kandi umuvugizi wa Minisiteri y'Ingabo y'Ubushinwa Wu Qian yabwiye abanyamakuru ati, turabwira dukomeje izo ngabo za Taiwan zishaka ubwigenge kw'abakina n'umuriro uzabatwika, ati kuko ubwigenge bwa Taiwan usobanuye intambara. Yanavuze ko ibikorwa bya gisirikare by'Ubushinwa hafi ya Taiwan ari ibikorwa bikenewe mu gukemura ikibazo cy'umutekano ngo ubu kiri muri Taiwan ndetse no kurinda ubusugire bw'igihugu. Biteganyijwe ko ubutegetsi bushya muri Amerika bukomeza igitutu ku Bushinwa ku ngingo zitandukanye zirimo uburenganzira bwa muntu, ibitumvikanwaho mu bucuruzi ndetse n'ikibazo cya Hong Kong na Taiwan. Ubushinwa na Taiwan bifite guverinoma zitandukanye kuva intambara y'imbere mu Bushinwa yarangira mu mwaka w'1949, ndetse Beijing yakomeje kugerageza kubuza Taiwan kugira imibanire yihariye n'amahanga. Mu yandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, Perezida Joe Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakuye itegeko ribuza Amerika gufasha imiryango mpuzamahanga ifasha cyangwa itanga inama ku gukuramo inda. Yavuze ko guhindura ibyo bivanyeho kubangamira ubuzima bw'abagore ku ngingo yari yarafashwe n'uwari perezida w'icyo gihugu Donald Trump. Iyi ngingo ya Biden inakuraho iya Trump yahagarikaga inkunga ku bitaro byo muri Amerika ibi bigenda bitanga serivisi zo gukuramo inda. Igikorwa cyo kwemerera abagore gukuramo inda nk'uburenganzira ntirivugwaho rimwe muri Amerika ndetse no ku isi. Gusa Biden yasinye itegeko ryo kwagura gahunda y'ubwisungane mu kwivuza hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika izwi nka Obamacare. Perezida mushya wa Amerika bamwe baramunenga ko ari gukoresha ubutegetsi nyubahiriza tegeko gusa, aho ngo bidaciye mu butegetsi ishinga amategeko. Kuri ibyo kandi ejo kuwa kane ari mu biro bye, Joe Biden yagize ati, nta tegeko na rimwe rishya ndi gushyiraho cyangwa ingingo y'amategeko nshya uretse gusubizaho uburyo bwo kwivuza budahenze, ati bigasubira uko byahoze mbere y'uko Donald Trump aba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma. Indi gahunda y'amakuru ni ku isaha saa 12 z'umugoroba, ndetse ku isaha saa 3 hari amakuru ku buryo burambuye, ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, mukomeze mugire ibihe byiza.